You are.
babita badatana kubongera amashimwe cyane bakoze kudutaramira bakoze kudususurutsa no kuryoshya ibirori byacu muri uyu mwanya tugeze muri bwa mwanya nababwiraga w'ifunguro abageni bacu n'ababagaragiye ni bahava turi busabe umusaza mukuru atufashe yakire abashyitsi bacu kuri iyi gahunda ikurikiyeho mbere yuko tugera aho ngaho mbasaba akantu kamwe koroshye cyane uko duhagurutse mu byicaro byacu izigendanwa tujye tuzigendana izigendanwa tujye tuzigendana twese turi abakristu hano n'abayisilamu abemera mana ariko hari igihe umuntu yitiranya telefone ye n'iyundi akayitwara atabishaka haleluya bijya bibaho hari igihe umuntu ayijyana atabishaka iyo zijimije zose zirasa murakoze cyane mu mwanya utarambiranye turaje tubahe karibu murakoze ndetse na cyane ku buhanga bw'ibyuma komeza uduhe indirimbo nk'izo ngizo zikomeza gutuma tukomeza kukubwa neza zidususurutsa zidushimisha zitunezeza tukomeza gusangira ibihe byiza kubw'urukundo rwahuje imiryango